Objectives. Here we are going to see what is microscope, the types of microscope, and the role of them. So, without delaying, let's get started. By the end of this unit, I should be able to describe the main features and functions of the component of compound light microscope. Manipulate a compound light microscope to observe prepared slide. Show perseverance when using light microscope. Pay attention when using compound light microscope to avoid damage of the lens, mirror, and slides. ETC. Let's start by explaining what is microscope and his law. A microscope is used to produce a magnified image of an object or specimen. Icyo bivuze, microscope ni icyuma cyangwa se ni imashini ifasha umuntu cyangwa se ugiye kuyikoresha kuba yareba neza image ikintu gito cyane kiba wenda cyangana na microbe. Akaba yakibona mu buryo bworoshye, akaba yanareba n'ibikigize byose. So, Anton van Leeuwenhoek, 1632 up to 1723. Niho byavumbuye n'uyu mugabo witwa Anton van Leeuwenhoek. Was the first to invent the microscope powerful enough to explore the world of microscopy. Yani we muntu wa mbere wavumbuye microscopy ikintu nk'imashini yari ikomeye ku buryo yatangira kubona microbe izo arizo zose zino ziba ziri mu myanda n'ibindi. His discoveries stimulated an explosion of interest in scientific use of microscopy. Icyo gihe abivumbura hari ari ikibazo cy'uko abantu barwaraga indwara zitewe n'izi mikorobe ntibamenye ni iki kibiteye ubundi. Amaze kuvumbura ko ari mikorobe akoresheje amaze gukora iyi mashini microscope, aza kumenya ko ari ama mikorobe aba ari mu ndwara ayo azitera n'ibiki byose, ubwo aza gufasha aba scientific gukoresha microscopes. Since the 18th century, many new types of have been invented, of which the most common used today are the compound light microscope and the electron microscope. Muri iki kinyejana cya 18 havumbuwe andi moko ya microscope menshi cyane, amwe akunze gukoreshwa cyane ni compound light microscope hamwe na electronic microscope. Turaza kubibona munsi izo arizo n'uko zigenda zikora. Amaze kuzivumbura izo ebyiri zo tubonye nizo bakoresheje kugira ngo bajye barabona microscope mu buryo bworoshye. So, the first one is compound light microscope. The optical microscope often referred to as the light microscope. Optical microscope, ni cyo kimwe na light microscope, ni microscope
ya kera yakoreshwaga ubona haje izindi zikoreshwa n'umuriro gusa iyo ikoresha urumuri rw'izuba urayifata ukayishyira ku zuba ugashyiraho ibirahuri turaza kubibona hanyuma bya birahuri ushizeho kimwe hari ikirahuri kiba kirimo muri aka gace nicyo gikurura izuba bityo ukaba wabireba neza turaza kubibona nabyo ukuntu bikorwa which uses visible light and a system of lenses to magnify an image of small samples. So tugira types ebyiri tugira monocular light microscope and binocular light microscope. Izo ni ubwoko tugira bwa light microscope. Monocular light microscope igira ikoresha ijisho rimwe iyo uri kureba uyu kwikoresha ukoresha ijisho rimwe mu gihe binocular light microscope ikoresha n'amaso abiri nyine ukoresha iyo uri kuyikoresha utu dupati twose turaza kubona utwo ari two n'icyo tumaze icyo dufasha byose turaza kubibona uko tugenda dusikoringa tumanuka so the different parts of light microscope are described below. Base. What is a base? Support and stabilize the microscope on the table or any other working place. Base ni kino gice cy'ahantu. Iki gice cyo hasi kiba giteretse kuri table yo bayiteretseho. Iki gice nicyo bita base. Icyo gifasha ni ugushyira kuri table kugira itaza guhubangana nyine ikaba yakwangirika. Light source. It is made of lamp or mirror which provides light for viewing the slide. Light source ka tuyirebe hano ni iki gice gifasha umuntu. Ni iki gice iyo izuba rikubise riza rigufataho iki gice nicyo light source nicyo gifasha gukurura izuba igihe uri kuyikoresha. So stage is a platform used to hold the specimen or position during observation. Kano gace kaba kari aha niko bise kuriya stage ni utu duce tubiri icyo ikintu ugiye kureba niho kiba giteretse. So stage clips are pries used to fix and hold tight to the slide on stage. Ni akantu gato cyane kaba gafashe utu tuntu washyizeho samples ugiye gukoreraho ureba. Arm support the body tube of microscope. Ya akaboko ko nako kwifata nyine kugira ngo utagire ikibazo. N'utu tundi wagenda dusoma mu buryo bwubwira twihute. Iris diaphragm level. This allows the amount of light passing through the condenser to be regulated to see the object. Ya n'akantu gato cyane kajya karegera umuriro ruvuye ku zuba kugira ngo urebe neza icyo kintu iyo sample gukoreraho nyine uko imeze. Tudatsinze biriya byari ibice bya microscopy n'umumaro wabyo ukuntu bifasha. Dukomeje. Microscope uses transmitted light for observation. However, microscope uses specific light characteristic for specific samples. As transparent specimen and sample that don't pass light, all parts of microscope work together. The light from the illuminator passes through the aperture, through the slide, and through the objective lens, where the image of the specimen is magnified. Then the magnified image continues up through the body tube of the microscope to the eyepiece, which further magnifies the image the viewer can see. Hano icyo bivuze microscope bari kwerekana buri step ukuntu bigenda bikurikirana urumuri guhera ruvuye ku zuba
tukacamuri specimen cyangwa se sample y'akantu gukoreraho urushaka kugira ukarebe neza rwamara kuhagera ubwo umuntu ni uregera ari utuntu tuba turi kuri microscopy uzunguza uri kugira ngo urumuri rutunge fresh ku rwerekere neza kuri iyo sample uri gukoresha cyangwa se specimen bari kuyita specimen kuko abara specimen akantu gato cyane uri kugira ngo nyine ako kantu ushaka kureba hanyuma ukaba ugahita ushyira amaso yawe muri IPS cyangwa se ari amaso yayo akareba urebera ukareba neza icyo kintu uko kimeze. Light from the source is focused on specimen by considering ya urwo rumuri ruvuye ku zuba rujya kuri specimen cyangwa kuri sample gukoresha bikoresheje na ni consider lens ni lens nyine ibigufashamo. It then entered objective lens where it's magnified to produce a real image. Urwo rumuri rukomeza kugenda rukajya muri objective lens ni iyo lens yawe ni lens iyo specimen yawe iteretseho hanyuma ukabona kubona image uburyo ingana noneho bya nyabyo. The real image is magnified again by the ocular lens to produce virtual image that is seen by the eye. Noneho bwa nyuma iyo bimaze kuva muri iyo image yayo uko ingana birongera bikajya kuri ocular lens ariyo none igufasha kubona image neza ukaba werebesha amaso yawe atari kuvuga ngo wenda kukurebesha microscope. So care of the compound microscope uburyo wayitaho noneho ugiye kuyikoresha. The microscope is an expensive instrument that must be given proper care. Ya ni igikoresho ubundi gihenze cyane ariyo mpamvu kiba kigomba kwitabwaho cyane. Always general instructions have been inspected when using microscopy. This includes ibi ni byo umuntu akore agenderaho iyo agiye kuyitaho ni instruction bashyize hanze z'umuntu ugiye kuyikoresha. Carry the microscope with both hands, one hand under the base and the other on the arm. On the iyi akaboko kamwe ugafata kuri base akandi akaboko ugafata kuri arm. Iyo base bari kuvuga ni cya gice twabonye giterekwa hasi aricyo iki gice kiri hano aricyo iki gice cyo twabonye. So ikindi gice aho akandi kaboko gafata ni aha niho bari kwita arm niho akandi kaboko gafata ukaba witeruye neza ku buryo itakwangirika nibyo bamanje kutubwira hari hasi nyine byo twari dutangiye kureba uburyo umuntu ayifata. So aka kabiri when getting ready to put the microscope away always return to the low power or scanning power setting. Igihe umaze kuyikoresha cyangwa se utakiri kuyikoresha ujya uba nk'uyifunze ukayicomora kugira ngo itaza kwangirika. When setting the microscope on the table, always keep it tap away from the edge. Iyo witeretse kuri table ugiye kuyikoresha uri kureba buri gihe ugomba kuba ntabwo ugomba kuyitereka kuri hano ku musozo wa table kugira ngo ibitagucika wenda ngo igwe hasi. N'utu tundi mwagenda mudusoma kugira ngo twihutishe igihe turebe n'ibindi ni uburyo uyitwara ibyo kuyikoresha. So iyi self assessment you can do it yourself with your brothers or friends whatever. Base ni cya gice twabonye cy'umuntu atereka hasi kuri table n'ibibindi wagenda ubireba nta kibazo. So magnification and resolution of compound light microscope noneho tugiye kureba uburyo babikarikira ibyo umaze kubona kugira umenye image ubundi yanganaga gute yayo. So magnification refers to the increase of the
apparent size of the object. Wide resolution microscope is the ability to show two cross objects as separated. So magnification bivuze kongera size ikintu runaka kugira ukirebe neza. The resolution of microscope ni uburyo ikwereka noneho neza icyo kintu kiri clear kiri kugaragara fresh. The maximum magnification of the ordinary light microscope is about 1,500. Aniko ibingana mu bisanzwe yo kwirebera muri microscope image. So magnification equal to measure size over actual size. Cyangwa se size of any image over or divide actual size of an object. Ufata size y'ikintu ukuntu ukireba muri microscope ukagabanya na size gifite mu bisanzwe ukurebesha amaso yawe, niyo magnification, niko bayikarikira. Utu tuntu iyi examples wayikora nta kibazo umaze kubyumva. B, microscopic observation is activities wazikora. So for this experiment, light microscope allows to observe organisms of small size, including bacteria, amoeba, paramecium, some other part of microscopic organisms such as cell and tissue of plant and animals, or some part of these living organisms such as a stem and root can also be observed under the light microscope. Nibwo bukoko barebera muri microscope. Harimo amoeba, harimo bacteria, amoeba, paramecium. Ukaba wanareba steam y'igiti uburyo ingana, ndetse n'imizi nayo wabirebera muri microscope ukaba wamenya uko bingana mu bisanzwe. So some specimen can be observed directly after correction of preparation. However, some of the details might not be clearly observed because the specimens are not colored. Icyo kintu uri kureba neza ntabwo ushobora kureba neza kuko ntabwo kigira kurere nyine abari birabya white and brown. Also, some materials distorts when you try to cut the specimen into a thin section. To overcome this challenge, thread can be prepared in advance by use of the following steps. Staining. Colored stain are chemicals that bind with chemicals on the specimen. These allow the specimen to be seen. Some stain bind with to specific cell structure. For example, acetic or stain DNA, dark red, white, gentian, violet stain, bacteria several. So stain, you know ni chemicals. Ibi bimeze nk'ibisukika chemicals bashyira kuri specimen bagiye gukoreraho kugira ngo ifatane na niba nka cell, wenda ugiye kureba igifatana na cells yayo, hanyuma ukaba wabireba neza isa nk'icacaguramo. The second one is sectioning. Specimens are embedded in wax where thin sections are then cut without distorting the structure of the specimen. This is particularly useful for making sections of soft tissue such as brain. Surface measures might be taken. Make sure that hands are washed with soap and warm water after the experiment. Use the disinfectant to wipe down all surfaces where bacteria may have been deposited. For example, be sure that some substance and animals might be harmful to the life. Sectioning ni uburyo ufata iyo specimen yawe ukayishyira kuri microscope, noneho mbere na mbere umanza koga intoki n'isabune n'amazi ashyushye kugira ngo izo bakteri zitaba zagucika zikaba zatera indwara nyine zigiye hanze. Measuring cells.
uburyo noneho cells bayireba cells ni akarimangingo gato cyane buri kintu cyose gihumeka kirakagira cells and organelles can be measured within a microscope by means of an eyepiece called graticule. This is a transparent scale usually having 100 division. Figure it was given helpful. The eyepiece graticule is placed to the microscope eyepiece so that can be seen at the same time. So, uryo iyi bareba sere ba no ma organelle no duce duto cyane tuba mu cells. Ushyiraho uyirebera mu amaso ya microscope iyo bita eyepiece bayita graticules. So aba ari transparent cyangwa se abakengerana aba afite 100 divisions cyangwa se aba yagaba icyo kintu inshuro nk'ijana. Ubu ni uburyo izo seri bazishyiramo n'amantuza yazo. Cell imwe use the following instructions to measure the length of one cell. Measure the distance of millimeter from the start of one cell to another end of 10 cells. Uburyo cell imwe ushobora kuyirebera muri microscope kuko ntabwo imwe ashobora kuyifata ahubwo ureba distance iri hagati cyangwa se milimetero ziri hagati ya cell imwe n'indi akaba ari uhera ufata cell imwe ushaka kureba divided by 10 to find the length of one cell of specimen. Niba wafashe amaseri icumi ugabanya icumi ku maseri ufite kugira umenye ufite cell wenda imwe niyo ugiye kureba. Convert this length in millimeter to micrometer by multiplying by 100. So umubare wabonye ugabanya n'igihumbi kugira ngo bive muri mita bijya muri micrometer. Ni gutyo babikarikira tumanuka hasi tugira ana iyo twarebaga ni light microscope compound light microscope no tugiye kureba kuri electron microscope. An electron microscope use a beam of accelerated electrons as a source of illumination. Yo ntabwo ikoresha izuba nk'uko twabibonye kuri iriya ya mbere ahubwo ikoresha beams. Beams zituruka ku ma electrons aba ari kugenda cyane. Electrons muri chemistry barabyigisha wabibona. Niyo nkomoko y'urumuri rwayo aba ari ikoresha umuriro electricity. Electron beams have a much smaller wavelength than light rays and therefore have greater resolving power and can produce high effective magnifications than light microscope. Izi beams ziri electrons ziba nini cyane ntoya cyane kurenza rays za light microscope kuko light zo ziva ni ama rays zituruka ku zuba mu gihe izi beams zituruka mu muriro w'amashanyarazi ziba ari nini cyane ku buryo iyo uri kubireba bigira magnification iri hejuru cyane ugereranyije na light microscope. Nta niyo mpamvu ikunda gukoreshwa cyane ni microscope igezweho. So there are two types of electron microscopes. Hari ubwoko bubiri noneho bwazo types ebyiri transmission electron microscope cyangwa TEM. The second one is scanning electron microscope cyangwa CEM. Electron microscopes are used to study the details of internal structure, the electron structure. Iyi electron microscope igufasha kwiga birambuye structure, internal structure ni nka seri mu imbere ku maorganelle ngo urebe uko aba ameze. Formation of an image by TIM or transmission electron microscope. Ngiyi diagram yayo ifite electron gun, anode, alignment coils, consider lens, nayo twagiye tuyibona ruguru, scan coils, objective lens. The section is then impregnated with the heavy metal stain. As the beam passes through the specimen, electrons are absorbed by the heavy stain part but passes readily through the light stain part.
uko amabeams aca muri specimen yacu niko agenda gafatwa na image ukayita uyibona neza ukuntu ingana iki ni cyagice cya base umuntu atereka hasi igihe uba uri kwishyira kuri table a scanning electron microscope ni diagram ya ni gutya igiteye nibuke ko ayo ayaramo kabiri ya electron microscope. So advantage of electron microscope of a light microscope to give clear electron microscope has the high resolution and is therefore able to high effective magnification estimate at up to 2050 million times compared to the light microscope. Ishobora kuzuminga cyane izi ibi ni byiza byo gukoresha electron microscope kurenza light microscope. Ni igira resolution iri hejuru cyane ariyo mpamvu iba magnification yayo ibiri 250 million ugereranyije na light microscope. Ikindi show the use for magnification only up to 1000 up to 2000 times. This is because light microscope use the beam of light within the longer wavelength, while electron microscope use beam of electrons that have short wavelength. Light microscope igira wavelength ndende kuko ibivuye ku zuba, mu gihe electron microscope yo ikoresha beams z'ama electrons ziba ari zifite short wavelength. So the advantage of electron microscope, they are extremely expensive, cyambere irahenze, sample preparation is often much, technical requires space, short training, kugira ibikoreshe nyine bisaba ngo ube byibuze warabyize cyane ibigoye. Ikindi it requires more training and experience to identify artifacts that may have been introduced during the sample preparation process. Ya nkuko bivuze nyine byo kwiga bisanzwe warabyigiye kugira ibikoreshe iragora. Comparison between light and electron microscope. Both light and electron microscope from large magnified and more details high resolved image of small object or small area of large object. Zombi uko ari ebyiri zigira magnified iri hejuru cyangwa se ura ubireba neza iyo kuyikoresha specimen yawe ushaka kureba uyikoresha neza. Both light and electron microscope are used in biology study, research and medical science. Zose zikoreshwa n'abantu bari kwiga biology cyangwa se bari gukora research kuri biology cyangwa se medical science. Ni ibintu by'ubuvuzi bijyanye n'ibintu by'imiti. Difference between light and electron microscopy. Izi ni itandukaniro ryabyo: size, cost, radiation type, control for image formation, resolution, magnification. Ibi wabisoma ukabyumva nta kibazo. Turongera ducunguze igihe umwete kugira ngo turebe byinshi. Izi ni end of unit, wagenda ubirebaho ukabyiga. Gutya tumaze kureba izi microscope zombi, wagenda usubiza ibi bibazo bityo ukaba uniti uyimenye neza. Izi ni ama cells, uburyo bagenda bari kureba, tuzazireba izi organelles icyo ari cyo muri uniti ikurikiyeho. Ibi byose wagenda ubikora nta kibazo. So thank you for watching this video. We hope to see you watching this video to get more knowledge about biology. We wish you to have success in your national exams and your usual exams in classes.
So thank you. We hope to see you in studying of this unit number 4, cell structure and specialization. Ya tuzareba hamwe iyi miti ikurikira ya kane ivuga ama cells tukayiga uko ateye cells zumwe hariko zimeze zite bigenda bite tuzagenda tubibona. So you have to make subscribe and share this video to your friends, your family member and your colleagues so that they will thanks you to what you did for them, and hope to see you in this unit number 4. Thank you.